twongeye turatomboye bana b'Imana kuba nyagasana dutumye hanga kuri buri munsi kugira ngo atugirire neza adukize ku mbohe ze ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amen. Amahoro bana b'Imana, nimuhumure Yezu Kristo aje kudukiza kuri iki cyumweru cya 28 mu byumweru bisanzwe umwaka se tariki 9 kwakira 2022. Nguru urwandiko rw'urukundo n'umukiro nyagasene yatwandikiye ngo tujye kurusomera ahangaha nyine muri ikoniro rigari anga kuri buri munsi. Isomo rya mbere mu gitabo cya kabiri cy'abami umutwe wa 5 umurongo 14 kugeza ku 17. Nahamani umugaba w'ingabo za Siriya wari umubembe aramanuka ajya kuri Yorudani yibira mu mazi inshurundwi nk'uko abitegetswe n'umuntu w'Imana. Umubiri we uhinduka nk'umwana muto maze akira ibibembe. Nahamani asubira ku muntu w'Imana, abantu be bamushagaye. Ageze yarinjira amuhamagarira imbere maze aramubwira ati, noneho menye ko nta mana iriho ku isi hose keretse muri Isiraheli. Ndakwinginze emera wakiri turo jyewe umugaragu wangu utuye. Elisha aramusubiza ati, ngurahiye Uhoraho nkorera, nta kintu na kimwe nakira. Nahamani akomeza kumwinginga ariko undaranga. Nahamani aramubwira ati, ubu utabyemeye umpe jyewe umugaragu wawe imitwaro y'ibitaka yahekwa n'inyumba ebyiri, kuko umugaragu wawe nta zindi mana azongera guha amaturo no gutura ibitambo bitwikwa atari Uhoraho. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ya 98. Uhoraho yagaragaje ugutsinda kwe mu maso y'amahanga. Nimuririmbire Uhoraho indirimbo nshya, kuko yakoze ibintu by'agatangaza. Indyo ye ukuboko kwe k'ubutagatifu byatumye atsinda. Uhoraho yagaragaje ugutsinda kwe atangaza ubutabera bwe mu maso y'amahanga. Yibutse ubuntu bwe n'ubudahemuka bwe agirira inzu ya Isiraheli. Imipaka yose y'isi yabonye ugutsinda kw'Imana yacu. Nimusingize Uhoraho ku isi hose, nimusingize Umwami Uhoraho. Uhoraho yagaragaje ugutsinda kwe mu maso y'amahanga. Isomo rya kabiri ni ryo mora ya kabiri Pawulo mutatifu yandikiye Timote, umutwe wa kabiri umurongo 8 kugeza kwa 13. Nkora mutima yanjye ujye wibuka Yezu Kristo wazutse mu bapfuye kandi uvuka mu bwoko bwa Dawudi nk'uko inkuru nziza namamaza ibihamya. Ni nayo mporwa ngatotezwa nkaboha boshya umugome, nyamara ariko ijambo ry'Imana ntiribohwa. Nicyo gituma nihanganira byose mbigirira b'Imana yatoye kugira ngo nabo babone umukiro uba muri Kristo Yezu, babone n'ikuzo rizahoraho iteka. Dore ijambo rikwiye kwizerwa: nidupfana nawe tuzabaho hamwe nawe, nituba intwari hamwe nawe tuzima ingoma hamwe nawe, nitumwihakana nawe azatwihakana, nituramuka tubaye abahemu we azaguma kuba indahemuka kuko adashobora kwivuguruza. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo mwivashi ntagatifu yanditswe na Luka umutwa 17 murongo 11 kugeza kwa 19. Muri icyo gihe Yezu yari mu rugendo anyura ku mipaka ya Samariya na Galileya yerekeza Yerusalemu. Ageze mu rusisiro abembe 10 baza bamugana bahagarara ahitaruye. Nuko barangura ijwi bati, Yezu mwigisha tubabarire. Ababonye arababwira ati, nimujye kwiyereka abahereza bitambo. Bakiri mu nzira barakira. Umwe muri bo abonye ko yakize asubira inyuma arangurura ijwi asingiza Imana. Nuko amwikubita imbere yubitse umutwe ku butaka aramushimira. Uwo muntu kandi yari umunyasamariya. Yezu araterura avuga ati, mbese bose ntibakize uko ari 10? Abandi 9 bari hehe? Nta wundi wabonetse ngo agaruke gushimira Imana atari umunyamahanga? Nuko aramubwira ati, haguruka wigendere, ukwemera kwawe kuragukijije. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Nta wundi wabonetse ngo agaruke gushimira Imana atari uyu munyamahanga. Amen, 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 amen. Bakristo bavandimwe, Yezu Kristo akuzwe. Kristo naganze mu mitima yacu, tumubone tumwereke abandi buri munsi. Amasomo y'iki cyumweru araryoshye cyane, ubwo ari mu ijambo buri wese yaharanira uri hano ku isi, ijambo bita umukiro. Ubwo tujye kwinjira mu ishuri ryitwa Garuka ushime. Ngingo remezo tujye kuzirikanaho
muri iri shuri rya Garuka ushime, dushimira Imana ibyiza tugirira buri munsi. Kandi ngira ishuri ngomba kwinjiramo rya Garuka ushime, nze gusohokamo nimutse ndasibiye promotion Garuka ushime. Umunsi abana b'imfubyi bibanzemo n'abakene benshi ngo bajye bajya ku murenge kugira ngo bazabafashe babarihire. Nuko umunsi umwe bajya gutakira umuyobozi, umuyobozi ntabiyereke, umuyobozi ntiyabafasha. Nuko igihe kibakirekire baza bamutakambira kugira ngo nyaboneka abafashe bazabarihire ishuri. Ariko ibi by'ubusa, abana bajya ku murenge bakongera bagataha, bajya bakongera bagataha. Nuko mu kera kabaye umwana umwe bagenzi baza kubona we yarakomeje, byumvikane batamwirukana mu ishuri. Nuko baza kumwegera bamubaza bati, shawa watubwiye ibanga wakoresheje ko batakikwirukana mu ishuri, ninde wabonye ukurihira amafaranga y'ishuri? Nuko wa mwana ngo arababwira ati, njye rero kuva twajya tujya ku murenge amanywa n'ijoro birenge bigashya tujye gushaka umuyobozi, njye naje kwigira inama. Nuko umunsi umwe muzindukiwe butaracya, nuko mbonye ku rugi rwe mubwira ikibazo nari mfite, sibwo se yanyanditse anshyira ku rutonde rw'abarihirwa? Ubu se sibwo ngiye kurangiza? Kubera iki? Namusanze iwe maze ankemurira ikibazo. Amen, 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 amen. Bakristo bavandimwe, gusanga umuyobozi muhira apana kubariza umuyobozi ikibazo mu isoko, mu nzira, ku karubanda, ahubwo hehe mu rugo imuhira nkamusanga butaracya, haba mu ijoro cyangwa mu museke nkamuzinduka. Amen, amen, amen. Iyo uko kuntu tuzinduka abayobozi ba hano ku isi, anako tuzinduka Imana, twakabayeho neza, tukamererwa neza. Aha abanyeshuri banga mwatumvise, kugera mu gikari apana gukarubanda, apana ku irembo, ahubwo hehe mu gikari. Amasomo y'uyu munsi arimo ijambo mukiro. Ubwo nyine turunyarukira mu ishuri ryitwa Garuka ushime. Uko kugaruka ugashima by'umwihariko ku giti cyawe utarebeye ku bandi atari mu kivunge, aha nibyo bigiye gutuyobora uyu munsi. Turaza kuzirikana des dimensions du salut, ahantu habira umukiro unyura. Mbere na mbere unyura muri icyo kivunge abantu benshi, ariko kaza ugana ku mwihariko, uva muri rusange ugana ku mwihariko. La guérison communautaire et la guérison individuelle. Uwo mukiro twakwitwa rusange cyangwa were mu kivunge, aho ngaho Yezu naho abahari agakiza ku mubiri, hanyuma by'umwihariko individuel akagera ku mutima, ngiyo roho ishobora gukira. Ibyo nibyo tujye kuzirikana mu masomo y'uyu munsi, tuzirikana ko Nyagasani aje kudukiza, ngaha natwe twinjire mu ishuri rye kugira ngo adukize. Namara kudukiza tugaruke tugire gute? Tumushimire. Umuhanga aravuze ati, usibye imbwa ushobora guhereza ibiryo kandi biryoshye, yarangiza kubirya igakandagira isahani, ariko umuntu muzima, umuntu ufite indangagaciro nyine z'ubumuntu, urangiza kumuhereza agatangira akagushimira, urakoze ka merci, merci papa, merci mama, n'utundi twishi cyane. Gushimira abaturera, kwibuka gushimira, mana nagarutse kugushimira. Rya shuri rya Garuka ushime niryo turimo muri uno mwanya. Amasomo y'uyu munsi araduha ingero z'abagarutse gushimira, z'abize muri iri shuri rya Garuka ushime bakagaruka gushimira. Ubwa mbere mu isomo rya mbere turumva na Hamani umunyasiriya, ari nawe umunyamahanga, umutware w'ingabo, umuntu wari ukomeye, ariko akaba yararwaye ibibembe. Ibi twibutsa ko indwara itareba igihagararo, itareba umubare w'amafaranga ufite, itareba umubare w'amapeti ufite. Indwara ibyo ntibiyikanga, yagusandaza ikagusatura, ibyo ntago biyireba. Nahamana tubera urugero rero, urugero rwo kumva ko nyine turi ubusa, kaba nubwo twaba dukomeye. Nahamani rero ikimuranze muri uno mwanya ni Garuka ushime. Twumvise uburyo bamutegetse, nanjye kuvuga ikintu cyoroshye agiye gukora, kubira mu mazi inshuro ndwi. Izi nshuro ndwi ziratwerekeza ku mubare karindwi muri Bibiliya usobanura la perfection, ubutungane. Mbere na mbere mu mazi y'abatisimu tugakira icyaha cy'inkomoko, nini ibyaha byinshi twakoze tutarabatizwa. Nguwo Nahamani rero imbere y'umuhanuzi Elisha, nguru urugero rwa Nahamani ugarutse gushimira, bikaza kurangira yemeje ko noneho menye ko nta mana iriho ku isi hose keretse muri Isiraheli. Amen, amen, amen. Iyo Garuka ushime babyeyi Nahamani yayitambutsemo. Zaburi y'umunsi nayo iratwibutsa uburyo Imana ihora hafi yacu kugira ngo dukize, uhoraga mu gutsinda kwe mu maso y'amahanga. Imana ikajya kwa Nahamani w'umunyamahanga ikamukiza. Imana ikareba abantu bose bababaye bari kure maze ikabakiza. Umunyamahanga ni umuntu uri kure kubera icyaha, umunyamahanga ni umunyabyaha wowe nanjye. Nitwebwe Imana ije gukiza, uhoraga gutsinda kwe mu maso y'amahanga. Amahanga ni ahiwacu, amahanga ni ahandi hose
imana itamenyekana ku nshuro ya kabiri turabona mu ivanjiri umubembe w'umusamariya umusamaritani nawe agaruka muri babandi cumi akagaruka gushimira imana naho ku bwa gatatu naho ni abakristu bari mu isomo rya kabiri Paul mutagatifu yandikira Timote ubwo yarafunzwe agira ngo murangire hagomba kwibanda mu kwamamaza inkuru nziza ya Kristo Kristo wapfuye akazukira kudukiza ngabo rero abakristu twebwe twese turwaye tugomba gukira ku cyaha kugira ngo tubone ubutungane wa mubare karindwi twumvise mu isomo rya mbere ubwo Paul mutagatifu yagize ati nicyo gituma nihanganira byose ngirira bo imana yatoye kugira ngo nawe ubone umukiro wa muri Kristo Yesu babone n'ikuzo rizahoraho iteka Amen, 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 amen. Umukiro muri Yezu Kristo, gukira kubera Yezu Kristo. No muri ivanjiri ya none, Yezu nabwo aragaragaza umukiro we, akaduhamagara kujya muri iri shuri ryitwa Garuka ushime. Ese njye ni kangahe Yezu agiza nkonya ngaruka mushimira? Buri munsi Yezu arakiza. Buri gitambo cya Mesiya yongera gukiza bundi bushya. Igihe cyose Yezu yongera gukiza, Yezu ntahamwe gukiza kuko ni umurimo w'ibanze. Tugera gusuzuma umukiro wa Yezu Kristo mu bintu bitanu byagaragaye muri ivanjiri. Mukurikire twese bityo tujye muri iri shuri rya Garuka ushime tuze no kwimukamo Yezu tujyane ahashaka ikintu cya mbere cyo kuzirikana muri ivanjiri ni Yeruzalemu Yezu agiye Yeruzalemu agiye guhakora iki agiye guhababarira guhekera umusaraba kugira ngo ducungure murumva ko Yezu Kristo nubundi numukira akomeje kubabara kugira ngo tubabarire aha kabiri tujye kuzirikana ni muri Samaria Samaria Yezu arahanyuze ari kugana Yeruzalemu Abanyasamariya muri iki gihe cya Yezu abayisiraheli babafataga comme des hérétiques abahakanye abapagani yewe abansi b'Imana murumva ko Yezu kunyura aha ngaha no kugira ngo atarure abo ngabo bari kure abo ngabo banzwe abo ngabo sosiyete yajugunye abo ngabo bari inyuma abo bakene Yezu akabatarura kugira ngo agere gute abagarure mu nzira nziza anyuze muri Samaria akoze ibitangaza aho Yezu anyuze barakira Yezu anyuze bagira ubusima aho ngaho rero bari ntabwa Yezu akagaruka aho mu mahanga kugira ngo aduhurize hamwe nirwo rugendo arimo agenda akora arimo agenda akiza umva ukuntu Yezu agira neza aho Yezu anyuze hose barakira icya gatatu cyo kuzirikana muri ivanjiri ni abarwayi ibibembe bigaragara ukuntu muri Isiraheli abembe bari babayeho nabi nk'uko tubisanga mu gitabo cy'Abalevi umutwa 13 umurongo 45 babyeyi mu byumve umubembe wafashwe niyo ndwara yambaraga imyenda y'ibishwangi ndasokoza umusatsi we ndetse n'ubwanwa bwe kabufuka ubundi kandi aho ageze agomba kurangurura ati wahumanye abayaranduye kuko nyine indwara yamufashe iba ihumanya azatura uko wenyine urugo rwe azarushinga kure y'ingando amen amen babyeyi ngaho nimunyumvira aka kaga kaba babembe uburyo umubembe yabaga yarahangayitse guhabwa kato umuhanga yaravuze ati uburyo urupfu rubi kurenza urundi uburyo bubi wakwicamo umuntu no kumuha kato desespoir ukamushyiraho ngaho nyine akiheba uburyo yotangiye kwiheba nirwo rupfu rubi uwo umuntu akato babyeyi muranyumvira handi ibembe biganisha abantu bikabashyira hawe nyine mu kato nguko icyaha natwe kidushyira mu kato tukagira isoni ikimwaro ikidodo n'ibindi byose bibi icyaha kidukorera shitana akadushyira inyuma shitana akatujyana kure y'Imana ibyo bibembe rero bigashushanya twebwe abakristo ubu nubwo asanga nta bigihari byinshi cyane ariko bishushanya ibyaha dukorera Imana bikaduhesha kato tukajya kureba abavandimwe tukajya kure y'Imana ndetse natwe ubwacu tukijya kure njye zangaruke eshatu n'ubundi icyaha cyose kigira ku muntu guhemukira Imana guhemukira abavandimwe no kwihemukira nanjye ubwanjye mu gihe rero ibibembe bishobora kumunga umubiri ibyaha byo bishobora kumunga umubiri bikagaruka bikanamunga no roho reka tuzirikane ikintu cya kane ndetse n'icya gatanu hakubiyemo amasakramento abiri muri ivanjiri isakramento ry'imbabazi penetensiya ndetse na ukaristiya ariyo misa aho hakane isakramento ry'imbabazi turazirikana ababembe cyane cyane abangaba icumi bose bapfukamye kiriye eleison Seigneur prend pitié de nous nyagasani mwigisha tubabarire twumvise uburyo Yezu abohereje kubahereza bitambo bigashushanya muhereza bitambo wa musaseridoti uri mu kimbo cya Kristo kwa kundi umaze gusaba bagenzi bawe imbabazi wahemukiye societe ukajya wajya mu ntebe penitensiya umusaseridoti uri mu kimbo cya Kristo akakuramburaho ibiganza akaguha absolution gushongesha ibyaha ubundi ukabona imbabazi wamara kubona imbabazi
ugataha wishimye ugatahana amahoro ugataha umerewe neza ugataha wakize ngiki kimenyetso cyerekana ko umuntu yakize koko imenyetso by'amahoro aha anacyo twumvise uyu mubembe wundi wa wundi wa 10 umunyasamariya yagaragaje yakize koko we yakize ku mubiri akira no kuri roho mu gihe bari abandi bo cyakivunge ya rusange bakize ku mubiri dimension communautaire gukira ku mubiri gusa ariko niba ushaka gukira kuri roho dimension individuelle garuka ushime ongera ugaruke kugira ngo uhure na Yezu n'umwe hariko mwembi mwenyine wo kugite cyawe ngiye umubembe arushije abandi akamuga niho wa mwana ati kugira ngo nshobore kwiga kugeza ubu ngubu bandihira amafaranga y'ishuri kandi washutura abakene nazindutse ngenyine kurugi rw'umuyobozi butaracya maze ashyira kuri lisi abagomba kurihirwa amen ukigererayo ukikorerayo ukisangira umukiza wowe nyine kunshura gatano rero turazirikana uko gushimira ari nayo ukarisiya irisaka mu ukarisiya urihabwa wamaze kwanza guhabwa peretensia wamaze kwisukura wamaze gucya none ukabona ugahabwa ukarisiya yitukiza ibyaha iyo ukarisiya rero turayizirikana by'umwihariko kuri misa ubwo iri jambo ryakoreshejwe mu kigereke ryitwa eukaristiya eukaristein bivuga ngo gushimira action de grace uyu mubembe rero w'umusamaritani we wakize aje gushimira ngo yikubise n'imbere bishushanye ikimenyetso imana nyine tugomba guha icyubahiro tukikubita imbere tukarambarara bityo imana tukahereza ikuzo n'icyubahiro niho agarutse kongera gushimira imana agarutse muri rya shuri rya garuka ushime nkuko abakristo bavandimwe uko mu kivunge Yezu adukiza koko naho arahadukiriza ariko agategeza ko naza kugaruka kugira ngo umushimire ahangaha tukazirikana ko ukarisiya ari ibintu bitatu ukarisiya ni sakramenti y'umwe Yezu Kristo ubwe rwose menyetse by'umugati na divayi akatubera icyarimwe igitambo ifunguro n'inshuti tubana amen tuzirikane ko Yezu Kristo yitanga ubwo ari ku Yerusalemu agiye kwitanga yigira igitambo ariko anatubera ifunguro atokize ukarisiya duhabwa tugakira ariko se nyinshuti yanjye ni kangahe nongera kugaruka kugira ngo ndambarere nyishimire ahangaha nanone harimo ubuyoboke adoration kugaruka gushengerera Yezu Kristo nahawe nkongera nkagaruka nkamuhanga amaso nkamureba abantu bishe dukira mu gitambo cya misa koko twagiye mu kivunge ariko nibake bongera kugaruka gushimira kwa kugaruka kongera ukajya gushengerera kwisangira wowe nyine umukiza mukaganira ukamuzinduka ibyo ngibyo rero nibyo bizagukiza kuri roho abantu bishe tujya dukira ku mubiri nibyo koko ariko se kuri roho naho ndakira yagaruka ushime ndacyayubahiriza gushengera mfata iminota ingahe ngo shengere Yezu mukarisiya Yezu ahoraho ngaho ariko njye muherwa mu kivunge gusa ikivunge ni ku mubiri gusa mugeye mu kivunge ntabwo nyine wakira uko bikwiye ngo ukire wese biragusaba kwitarura biragusaba kugaruka ukagizinduka wenyine njyewe n'Imana Yezu nanjye ni kangahe mubyeyi wari wahura na Yezu muri mwenyine mukamuri kuganira muri ukarisiya mu gushengerera Yezu urakoze iyo nakwegere ngira ibibembe byanjye iyo nakwegere ngenyine ngira ibyaha byanjye ukankosora ukangira inama ukamboza ukampumuriza Yezu urakoze eukaristein c'est dire Dieu merci no kubwira Imana ngo urakoze mana warakoze kundinda warakoze kungiza ibyo se nawe nyine umbikesha ngiyo mise nyine tuzamo tukaza gushimira mu Imana action de grace amen gumunsi umwe hirya kure cyane muri Afrika ngo umushefu Uganda ngo yarafite umukozi mwiza cyane rwose umukorera kishima nuko rero ngo umunsi umwe aza kumutumiza maze aramubwira ati uzaza twishimane ku munsi wa karindwi mfite ibirori nuko wa mugara koko hari ishima cyane yumva koko ha gaciro imbere ya shebuja shefu umukoresha kandi koko aramukunda nuko wa mugaragu akomeza gutegura wa munsi koko uburyo azagera imbere y'umuyobozi we yishimye maze muri ibyo byishimo akagenda nyura ku bakozi bagenzi be buri wese amubwira ati ku munsi wa karindwi bose afite ibirori muzaze tujyeyo bamwe bakamusubiza ati ko bose atigeze atubwira turahinguka yo gute nuko bamwe bakamwemera ko bazajyana abandi bakamuhakanira nuko wa mukozi wa mugaragu aza kwegesha inzoga nziza cyane iryoshye ayimaraho iyo minsi yose irindwi ari kuyenga maze wa munsi wa karindwi ugeze ubwo yari yararitse n'abandi bagaragu bagenzi be kugira ngo bazahurire ku mushefu wabo maze bahimbaze koko
uwo munsi mukuru we afite mfite umunsi mukuru uzaze twishimane. Nuko umunsi wa karindwi kuragera bari bahanyeho randevu ku munsi wa karindwi ufite umunsi mukuru uzaze twishimane. Nuko umunsi wa karindwi ugeze wa mugaragu aragenda yikoreye inzoga nziza ziryoshye cyane, maze n'abandi bagaragu bagenzi be yari yatumiye bose bakorana iruhande rwa mushefu shefu Uruganda. Nuko shefu Uruganda agiye kubona abona niba ari surprise abantu benshi cyane baje aho ngaho iwe barahataramira. Nuko kwa mugaragu atangirira abakira, maze icyabatunguye babyeyi ngaho Fora ikintu cyabatunguye, batunguwe no kubona shefu ntago wongeye kumubonaho. Maze wa mugaragu wari watumiwe abonye atari kubona shefu, kandi koko inzoga ziraho ngaho nziza cyane ziryoshye, abonye atari kubona shefu ararakara cyane. Amaze kurakara n'abaraho bose bararakara, bamwe batangiye kwivumbura bati wadutumiriye iki se, waturaritse ngo shefu afite umunsi mukuru ngo tuze tujye gusabana nawe, none ko wadutumiye ntago tumubona bimeze bite? Wa mugaragu nawe arushaho kurakara cyane yibaza uburyo shefu atagaragaye muri uwo munsi mukuru we kandi ari wamutumije. Nuko abandi bakozi bose barivumbura batangira barataha. Wa mugaragu nawe wari watumiwe wari wenze inzoga nziza aje kwishimira umunsi mukuru wa shebuja. Nuko wa mugaragu yanga kugenda ikibyimba kitamenetse ngo abanze ature shebuja umujinya yamugiriye. Nuko aragenda amusanga mu cyumba aramubwira ati databuja databuja wankoze ibiki kwankojeje isoni. Nuko shebuja ngo aramubwira ati nsubiriramo ubutumire icyo buvuga invitation ivuga iki naguhaye. Nuko wa mugaragu amusubiza ati warambwiye ngo ku munsi wa karindwi nzaze twishimane kufite umunsi mukuru. Amen amen. Nuko shebuja aramubwira ati nuko rero wowe ntagubahije invitation naguhaye, wihaye kuzana abantu benshi cyane, wihaye kunzanira ibintu kandi atari byo nari nkeneye, niho nari nkeneye muri ibi birori, niho nashaka ko tuganira, nashaka kugushimira nkakugabira inka ndetse ngakongeza n'umushahara, none wageze gutya wizanira abantu benshi, none se wumvaga nari buze kukubwira ryari, wumvaga se nari buze kugukorera iki imbere y'abari abantu bose waruzanye, wumvaga nagushimira nte? Wowe wagiye uritumiriza urarika abantu kandi ntarigeze mbikubwira, genda urebe kuri invitation. Rero niho nashaka gukorera umunsi mukuru kuko n'abariya nawe ufite icyabo gihe, rero umunsi wawe nyine uburijwemo kuko nyine n'umunsi na nakugeneye, n'abandi nabo buri wese afite invitation nagiye muhereza, wowe rero yawe yari none rero urayitobye, wihaye kuzanamo abantu batari batumiwe, yari wowe nanjye twagombaga kuganira, uwo ni nkabona kugushima no gukugabira. Nuko wa mukozi areba hirya areba hino koko isoni ziramubumba, nyiz'imisara 25 aburaho yari gitira koko atangira kwicuza ubujya twumvise neza ubutumire, yihakuzana abantu benshi no kuzana shebuje ibintu kandi atari byo yamusabye. Ba Kristo bavandimwe, ni kangahe ntajya numva neza invitation ya Kristo umpamagara ngo ngaruke mushimire muri rya shuri Garuka ushime, ni kangahe mpera mu kivunge nuko nyitwaza ibintu nyitwaza abantu bakanshyigikira, ariko ngibagirwa Kristo ko tugomba kujya kwibonanira njyewe nawe. Bana b'Imana, ni kangahe Yezu Kristo ampa invitation akambwira ati ngwino masumbuko, ngwino tuganire, ngwino nkukosore, ngwino nkubwire ibyo ukora, ngwino nkwereke amafuti yawe ibyaha byawe maze wikosore. Ariko njye nagira gutya ngahera mu kivunge ibigare nkajya mu bigare by'inzoga, ibigare mu muhanda, ibigare byo kunegurana n'ibindi byinshi cyane, nkaza kwibagirwa ko ngomba gusanga Yezu ngenyine ubwanjye kugira ngo ancyahe, kugira ngo ancyahe arangiza ancyure ubuhoro, ancyure neza maze ntahe neza turi kumwe na Yezu. Amen amen. Bakristo bavandimwe, ni kangahe ngenjya nsanga Yezu ku giti cyanjye atari uko wabimpatiye nk'abana bo mu mujyi bakubitira kujya no kuryama? Babyeyi ikivunge abembe icumi nk'uko twabumvise ntitubafate nk'ababembe icumi koko nk'abarwayi icumi, ahubwo birashushanya. Imana irambwira iti ese mu minsi icumi ugira ni uwuhe munsi uhereza mu Imana? Ese mubyeyi mu bana icumi ufite ni uwuhe mwana wihaye Imana mu rugo rwawe? Bose barabasabire ngo nabanje, nta n'umwe koko muri Garuka ushime nta n'umwe wagarutsemo ngo nawe yihe Imana guhereza Imana abana bacu? Yezu ashobora no kumbaza ati ese mu madorari ibihumbi 10 waba ufite ni irihe dorari rimwe wahaye umukene? Ni irihe dorari rimwe waje gushimira mu Imana? Ni irihe dorari rimwe wahaye umushonje? Ese mu masaha 10 ugera ku munsi ni ihe saha uhereza Imana? Ahangaha turatsinzwe ababyeyi, koko hari n'isaha imwe ujya igera ku munsi mu masaha 28 ujya uhereza mu Imana? Ese nanone bwa nyuma mubyeyi mu ngeso 10 ufite iyo ugiye nko mu misaha ugiye mu isengesho ni kangahe uvayo wakizeho imwe?
waretse imwe wihatiye gusiga imwe nguwo umubare 19 narengiye kuvuga ni kimwe cya 10 icya 10 babaye tukagihereza imana ese njye nyampereza imana icya 10 imana ishaka kutwigisha icya 10 uyu munsi ni kanga nyampereza imana icya 10 navuga icya 10 kungeso icya 10 kubyaha ngavanamwe icyaha kimwe ubundi najya mu kiriziye navayo icya kimwe ngahita kizinuka nkavuga nti nyagasani ngarutse kugushimira wese sinzasubira ukundi sinzasubira kukugomera ibi sinzabisubira ngafata icyemezo ngava ababembe 10 ababembe 10 babyeyi nawuze kureba mu bintu 10 wa ufite icya 10 uje ushyizirikana ko ari cy'Imana mu mutungo ufite ibintu ufite icya 10 cya 10 cy'Imana muri Garuka ushime icya 10 cy'Imana babyeyi mu bana Imana yampaye icya 10 babyeyi mu masaha Imana yampaye icya 10 mwifungura Imana yampaye icya 10 ese nyagikuramo icya 10 babyeyi icya 10 cya 10 guhereza Imana icya 10 cy'ubuzima bwacu iminota ngira arimo kimwe cya 10 nyamperereza mu Imana ese mu masaha 2 najya mu gucyumweru mu misa njya mfata mu cya 10 nkagehereza Imana navugaga umutima mu minota 100 namara mu kiriziya harimo kimwe cya 10 nyamperereza mu Imana Garuka ushime mubyeyi mu Kristo Garuka ushime uyu munsi Yezu umwana w'Imana nimo kubona ko igihe cyanjye kirekire ngimara mu bigare ibigare bya sekibi ibigare by'amagambo ibigare by'inzoga ibigare by'ubwenge Yezu mwiza nanjye ndagarutse kugira ngo nguhe icya 10 mu masaha yanjye mfite Yezu mwiza igihe natakira hagije Yezu mwiza garutse imbere y'ubwiza bwawe kugushimira ineza ungiriye urankebuye ineza ungiriye urakijije Yezu mwana w'Imana buri munsi ngubonere umwanya buri munsi ngushengerere buri munsi ngubonere igihe buri munsi Yezu mwiza tube turi kumwe maze ndushe kugenda neza mu nzira zawe kushaka buri munsi urakoze Yezu amen merci seigneur merci mugire icyumweru cyiza Imana ibahe umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen Padre Masumbuko na Disilasi wa diyosezi ya Cyangugu.